Bakunzi banzuru Business Group Limited, namwe mushaka kugura cyangwa kugurisha imitungo itimukanwa ndetse namwe mufite amatsiko kubijyanye n'imikoreshereze y'ubutaka ndetse n'igishushanyo mbonera, tubahaye ikaze mu kiganiro cyitwa Gira Icumbi. Gira Icumbi ni ikiganiro kizajya gitambuka kuri Fine FM kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu, kuva saa 7 kugeza saa 8 z'amanywa. Ni ikiganiro kizajya kibagezaho amakuru yose yerekeranye n'imitungo itimukanwa, inzu, ibibanza, amashyamba ndetse n'ibindi. Ni ikiganiro kandi tuba turi kumwe n'inzobere mu by'ubutaka, abayenjenyeri ndetse n'abafite aho bahuriye nabyo kugira ngo musobanukirwe byinshi, munasubizwe ibibazo byose mwibaza. Ku bindi bisobanuro waduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri 0788 48 679 cyangwa ugatangira kudukurikirana ku mbuga nkoranyambaga zacu wanditse Nzur Market. Ikaze cyane mu kiganiro cyitwa Gira Icumbi. Turongeye turabasuhuje bakunzi bacu, bakunzi banzuri Business Group Limited, mwebwe mudahwema kudukurikirana umunsi ku wundi gatanu kuri gatanu muciye kuri iyi channel yacu ya Nzuri Market. Turabasuhuje cyane rero aho muri hirya no hino ku isi, abari muri Amerika, muri Aziya, i Burayi ndetse no mu Rwanda by'umwihariko hano mu mujyi wa Kigali. Turabasuhuje cyane aho muherereye hose, kandi twizere yuko mukomeje kugubwa neza nk'uko duhora tubibifuriza. Iyi rero ni Nzuri Business Group Limited. Nk'uko mubimenye rero tugenda tubagezaho imitungo itimukanwa, yaba igurishwa, ikodeshwa, aho iherereye hirya no hino, kandi rwose ku giciro cyiza cyane. Nk'uko rero mutangiye mubyumva kuri iyi video, mwumvishe yuko kandi twabateguriye ikiganiro kizakibageraho buri munsi kuri Fine FM radio, aho tugenda tusobanura, duhamagara cyangwa se tubatumirira n'impuguke mu bijyanye n'imitungo itimukanwa, mukagenda mubabaza ibibazo byari byo byose n'ibisobanuro byari byo byose mwaba mufite ku bintu bijyanye n'imitungo itimukanwa bigiye bitandukanye. Murumva rero yuko tugenda turushaho gukora ibintu byinshi byiza mu bijyanye n'imitungo itimukanwa kugira ngo abanyarwanda bari hirya no hino bagende barushaho gusobanukirwa, no kugira ngo ibibazo byabo bigende birushaho gukemuka. Mbese turava mu bwiza tujya mu bundi. Komeza rero kandi subscribe, wowe utarabikora ukore na share kugira ngo inshuti n'abavandimwe babashe kujya babona ibyiza byose twavuga yuko wabatanze kugezaho cyangwa se kugeraho. Nkuko mwagiye mubibona rero mu mashusho, tugiye kubereka inzu nziza cyane ikiri nshyashya, yubakishije amatafari ahiye, iherereye hano mu mujyi wa Kigali hagati rwose, hano mu karere ka Kicukiro, mu murenge wa Kanombe, ahazwi cyane nka Kabeza. Ni inzu nziza ikiri nshya, yubakishije amatafari ahiye nk'uko muri kubireba kuri iyi video rwose, ndetse iri kuri kaburimbo neza. Nimvuga kuri kaburimbo umenye ngo nta yindi nzu yitambika kugira ngo ugere kuri kaburimbo. Ngira ngo kaburimbo rwose ngiyi murayireba, ntabwo ari ibikabyo. Urabona yuko nta yindi nzu iri hagati yayo na kaburimbo uretse yo yonyine iri kuri kaburimbo. Aya mashusho twayafashe hari izuba ryinshi, muri hanganira amashusho uko agaragara, ariko kandi ntibituma ubwiza bw'iyi nzu mutagenda mububona. Iyi nzu muri kureba ikaba ifite ibyumba 4 byiza byo kuryamamo, ikagira douche na toilette 3 mu nzu, ikagira salon, salle à manger ndetse na cuisine nziza cyane iri moderne. Ifite kandi parking na jardin biringaniye nk'uko muri kugenda mubibona mu mashusho. Iyi nzu ifite ibaraza ryiza, ndetse iyo uyicaye uba witegeye ibintu byose. Murabona ko bimwe mvuze nabyo duhita tubibandikira ku batabasha kumva cyangwa se kuwakenera kubireba. Ibyumba 4, toilette 3, salon, salle à manger ndetse na cuisine nziza cyane. Ifite kandi na annex nyine iriho icyumba twavuga ko ari icy'umukozi, stock, cuisine yo hanze, douche na toilette byo hanze, ndetse ikagira n'ikigega cy'amazi hejuru. Murabona ko ari inzu rwose iri moderne, ni inzu ijyanye n'igihe cyane. Iyi nzu rero uyiguze waba utuye kuri kaburimbo nk'uko muri kugenda mubibona ku mashusho.
iyi nzu ikaba rwose iri Kabeza nk'uko nakomeje mbibabwira. Ahangaha ni muri salo hayo, murabona ifite parafo nziza cyane ya gypsum, parafo ya gypsum igezweho, ikagira design nziza muri salo. Murabona aya makaranga kenshi bakunze kuhashyira televiziyo, hanyuma ikagira salamanje. Murabona muri salamanje naho ni gypsum, murahabona rwose na lavabo nziza cyane yo gukarabiramo intoki. Murabona design muri salo, murabona yuko ari inzu nziza y'akataraboneka. Hanyuma rero aha ni mu cyumba cy'abashyitsi. Iki cyumba cy'abashyitsi kikaba gifite n'iyi douche na toilette, ndetse n'abicaye muri salo akaba ariyo babasha gukoresha. Turaje dusohoke tubereke ibindi byumba bindi bitatu, kuko twabwiye yuko ifite bine, kandi rwose iwacu muri Nzuri Business Group ibyacu ni ukuri gusa. Tugenda tubagezaho facts, tuba twahabagereye tugatembera tukareba ukuri kose. Murabona ahangaha ni muri cuisine yayo, ya cuisine iri modern nababwiraga. Murabona amakara bazamuka agakora hejuru cyane kuri plafond, ku buryo rwose nta hantu ushobora guhurira n'umwanda, kuko amakaro murabizi aroga, nta hantu ushobora guhurira n'umwanda. Cuisine yawe ihora iri smart. Iyi nzu rero wenda murabona uyu n'umuryango usohoka mu gikari, hari n'undi ugaruka nanone ukinjira muri cuisine. Iyi nzu murakomeza kugenda muyireba, murabona inzugi zayo ni inzu nziza iri moderne. Wenda tudakomeje kugenda tubicisha amatsiko, mbonye igiciro cyo twakibabwiye twandika, ngira ngo mwakibonye abari kubasha gukurikira. Iki ni icyumba cya kabiri, watambika hano hirya ugahita ubona ikindi cyumba cya gatatu ngicyo, hanyuma ukabona ikindi cyumba cya kane ngicyo. Murakibona rwose. Mbese ni inzu yubatse mu buryo bugezweho cyane, ku buryo nta kintu na kimwe wayiveba unagereranyije noneho n'igiciro cyayo. Iyi ni toilette uhuriraho biriya byumba bindi bibiri. Hari kimwe cyashyitse twabonye gifite toilette, hari ibindi bibiri bifite iyi toilette. Hano tugiye kubereka na toilette yo muri chambre principale ndetse na chambre principale. Ngibi nabyo dise tuhabagerera. Chambre principale ari cyo cyumba cya kane, nayo ngiyi. Noneho mugahita mureba na toilette na douche byayo. Tayari ibyumba bine, toilette 3 bikaba byamaze kuzura. Iyi nzu rero, iyi nzu ubaye ubona igushimishije, cyangwa se wifuza no kuduhamagara kugira ngo tugusurishe izindi nzu zose tugiye dufite, waduhamagara kuri nimero yacu. Murabona iyi toilette na douche ari byiza, harimo baignoire nziza cyane muri chambre principale. Waduhamagara kuri nimero yacu ariyo 0788486797. Ushobora no kuduhamagara kuri 0782 Si ibyo gusa kandi ushaka kudusanga dukorera hano rwose ku Muhima kuri Yama, ugeze muri Feruje neza, ukamanuka gato cyane nk'ugana Nyabugogo, uhita ubona inzu ya etaje y'amatafari yanditseho Shema House. Dukorera muri etaje yayo ya nyuma. Ushaka kudusura ku zindi mbuga zacu arizo www.nzuri.rw. mpise mpera kuri website. Iyi website ibahishiye byinshi, kubera ko ushaka kugurisha inzu yawe urajya kuri iyi website, winjireho ugurisha inzu, ushyire inzu yawe ku isoko, amafoto, nta kiguzi na kimwe uretse amafaranga 20,000, ariko kandi bikagutandukanya no kudiriringa n'abantu bakuzanira abakiriya baguhendesha bazamura inzu yawe, bigatuma itagurwa vuba. Ni nako kandi n'umukiriya uyishaka nawe ushobora kujya kuri iyo website www.nzuri.rw. Iyo website nawe ushaka gusangaho iyo nzu washyizeho, akafungura akabona nimero za nyiri inzu direct, nta wundi muntu aciye. Murumva rwose Nzuri Business Group nta kuntu tuba tutagize abakiriya kugira ngo mubashe kwishima. Tubaha n'urubuga mukahura ubwanyu mukadiringa, tutabajemo hagati, cyangwa nta wundi muntu wari we wese ubajemo hagati, kugira ngo mushire impungenge z'uko nta kubahendesha. Wadusura no ku zindi mbuga zacu, Instagram, Facebook page, Twitter, hose ni Nzuri Market. Nimukomeze rero mukande subscribe, kandi mukomeze mudukurikirane kuri icyo kiganiro kuri Fine FM, kugira musobanukirwe byinshi ku bijyanye n'imitungo itimukanwa. Tubibutsa kandi ko dushaka kumanaginga imitungo yanyu mu buryo bw'ubunyamwuga, ndetse rwose mukabasha kunguka. Turabakunda cyane, ni karibu muri Nzuri rwose, turabakunda cyane.